ibyo byo kuza gusebya umuntu muri ubwo buryo ibyo ngibyo ntibibaho tubyemere ko gutwika bibaho ukazuka bavuga umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko iki kintu gishobora gutuma abantu banga abandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi umuntu akavuga ati aba bantu nkurikira cyangwa se uyu muntu duturanye kumbi papa we nuyu cyangwa ibi ni ibiki niyo yaba ari werega Godfa naha nahuriye nibyo yaba yarakoze uretse ko atari nabyo umuntu yamaze kuza hangaha ariko ni muse nk'abapima gatoya muse nk'abatanga ikirego kuri iki kintu kisi cyaha nimubona Kasuku bamufashe cyangwa ngo babimubaze muzangaye buretse gatoya ibi ndabibabwiye muzangaye niyo mpamvu muzabona si rimwe si kabiri mwibwira yuko abantu amaze gutuka bene kano kageni bavuze ni bangahe wibwira yuko se batavuze kandi bamwe yaranabatutse ari nahangaha muzarebe yuko bagira gute bamuhamagara dore ngaha hantu nicaye rera ahubwo yakomeza gahunda ziwe guhuza abantu n'ibintu bitabaho none se twabonye amafoto yiwe ahubwo ari uri muri Congo usi muhungu yarahuriye n'ibintu byo muri Congo koko mu byukuri ni ukuvuga ngo ni ugufata umuntu ukaza ukamwambika umwambaro utari uwe kugira ngo abantu babashe kugira gute kumwikoma kandi sumwe si babiri dekode fatiyo ko host kugira ngo abashe kuzamura abantu fatiyo ko host naho rero ibingibi nibikomeza gutya bizajya bitera umwuka mubi mu bantu kandi muzabibona pe kandi si rimwe si kabiri ese ubundi kuki zimwe mu nzego zidashobora gufata n'uwo mwanya ngo zimwandikire zimubuze nimba zitanamuhamagaye kandi abantu bamuripotinze kuki zimwe mu nzego zidafata umwanya ngo zimwandikire kandi babibona nimba byarabaye kuri Scovia bikaba kuri urinde wiyemera Keminiko uyu nguyu bakamubwira nimba atari ibintu bya aho ngaho reka mbagusubiriremo batotore yaheriye kuri ye urukunyumva ava kuri nje ajya kuri Noblena aza kuri uyu mwana Keminike tuza amateka ye burani we muntu wambabaje kurusha n'ukuntu ngiye byanjye ibyo ntabwo byigeze bibabaza nakibonye nk'ikiguri kiraho oya waweho ntibyanakurenganye kuko muturuka n'ahantu hamwe kuko urikumva ariko haka ntabwo mba hamwe nakira akigushu iwacu turya iminyorogotwe ni nimbeba ushobora kuba warasirimutse tunywa amata ntabwo tuba uri ari wabo barya inzoka uriya kwaba wironja iwabo va ku mutwa iwabo barya abantu n'umuryoko iwabo barya abantu n'umuryoko niyo mpamvu ubona bafite n'ingaruka ntavugana n'ibisamwe gusa ntavugana komeza nakubwiye uyu nguyu namuziye ugafata bano aba bano Brenna bubaka igihugu umunsi ku wundi turumvikana ugafata umuntu ushobora kuza agatwitinga ikintu cyabereye mu rugwiro cyangwa no hantu runaka akaza agatanga isura nziza ahubwo zimwe mu nzego mudufashe mutubwire guhangana n'abarwanya igihugu ni kuriya tugomba twitwara nk'abanyarwanda mubitubwire tubimenye reka tubabare Sigucemwe ijambo kanfu iri ijambo ryo kugira ngo ni kuri ijambo se okay uhangana n'abarwanya igihugu nimba muri kuvuga ngo ni come and see ngwinure ebe kandi numve nakukana umuntu akongereho nimba mubabwira ngo ni muze murebe urwanda rw'abanyarwanda wowe ugahaguruka none se nkubaza umuntu urwanya igihugu hari impamvu zituma ari kuvuga
igihugu yakoze genocide n'urugero cyangwa ibiki anafite n'ipfunwe ryo kugaruka hano mu gihugu. Ibyo byonyine byanagutera kompleksi yo no kugaruka mu gihugu, niyo mpamvu bishobora gutuma uvuga ukubonye. None se reka nkubaze Godfa, abantu bazava hano batukane natwe tuva hangaha dutukane, kandi muzanasanga bamwe hari n'ababa babarusha gutukana, twakwerekanye ibikorwa ukagenda tukerekana ibikorwa, ubundi byo batabona ni ibiki? Ubundi nibabaza ikibazo kimwe, nimba ari gutukana bene kariya kageni, bene kariya kageni, ubundi inzego zo zibyumva gute? Ko ntarumva n'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ahaguruka ngo ajye gutukana ibitutsi nka biriye, mumbabarire mu mbwizo ukuri koko mu by'ukuri akerekana ibikorwa, akerekana aho u Rwanda rugeze, akasubiza mu kinyabupfura cyinshi. Ushobora no gufata icyo kintu n'uwo mwanya mukanabimubuza rwose, turumvikana. Rero mudufashe, uyu rwose uyu we yahagorewe, ubundi no kujya kuvuga ngo papa wanjye ndaje muzane si ngombwa, n'ubundi nuza kwandika papa wawe hano n'ubundi baraza kuza kumwota, nushaka byihorere rwose. Icyo nzi cyo nuko twamaze kumenya yuko atari papa wawe, kandi abantu basa nta kintu bapfana, ariko uriya w'ubundi kwaza a presenta ba papa babantu yazanye papa we tukamureba, nazane papa we, nazane papa we, buretse gatoya nazane papa we. Cyo kure uyu nguye aba yamwatatse mu buryo bumwe cyangwa ubundi ari mu rwego rwo kugira gute kugira ngo yihorere, ibyo twabyumva. Ariko kuri iki kintu cyo rwose Kasuku niyihangane mukanya, noneho hari n'ibintu byo gutera abantu ubwoba ngo ndaje ngo ndatuma ngo abantu banjye ngo bagere gutya na gutya, ariko ubu amamiliyoni n'amamiliyoni ari mu Rwanda, Kasuku niwe muntu ukunda igihugu cy'u Rwanda kurusha abantu bose barurimo mu by'ukuri, ku buryo tuzi ugashinja ngo uyu muntu n'uyu muntu none se indangagaciro ziri gutangwa hariya ahantu n'izi RIB n'ubuyobozi bw'ubucamanza n'ubuyobozi n'abavugizi b'ubushinjacyaha, icyo kintu barakivuze baravuga ngo ko hari abantu tujya tubona batukana. Mwumva ukuntu bakibajije gutyo, birinda no kuvuga izina ko hari umuntu babikura ku bantu ko hari umuntu tubona tukana ku babyeyi kuki byose, kandi atari indangagaciro aho niyabakorana na leta y'u Rwanda gutyo niko bakibajije, nari nicaye muri iyo nama rwose, ati ntabwo tumuvuze izina atari kibitutsi byo turabibona na YouTube turayibona, ati kandi abaraha akaba muri Amerika. Ibyo babisobanura gutyo, ninjiye mbaza umuntu bucece ntagiye kubeshya sindi buze gutangaza uwo muntu. Yaravuze ati kubera iki mwebwe nimukoresha, ati ni wowe njya numva wowe witwa Djihad muba muvuga kuri space na ba Godfather n'abandi, ati tuba tubakurikiye. None se kubera iki mutabuza
uriya mukasuku gutukana gutyo ni nako bavuze. Gutyo gutyo rwose niko bavuze, gutyo niko uwo muntu yambwiye gutyo kuyo nama nari nyirimo ku itariki ya 21 hano Nyarutarama niko bavuze. None nimba umuntu yihandukiriye tugendere tuvuge kututi nimba icyaha gatozi tubwizanye ukuri ari na papa w'uyu ngo ni buri kantu na buri kisinzi simanye ari na papa we yabizira gute abibaye ari nabyo ni iki cyatuma bizira kwicyaha ari gatozi mu byukuri. Rero hano mu mu gatagatifu z'abantu ngewe nta muntu mbujije kuba yatukana cyangwa akavuga, ariko hari ibitutsi wumva kumva nta nishinge bifite. Umuntu mututse ku bitsina by'ababyeyi bombi uramuzanye urugero utari kure nitujya kure ese ubundi mbabaze urugero utari kure n'ejo bundi nge nta muntu nje kuvugira hano nabonye ibitutsi yatutse uriya mugore ngiye gusoza nta muntu utafite uriya mugore ngo ni Victoire ari hano mu Rwanda leta ziramukurikirana ibiganiro bye byose arabitanga ariko numvise bitutu yatukaye kuse ari gutuka umubyeyi uyu muntu yakoze icyaha ari muri Kigali ari mu Rwanda ubuyobozi bwanamusubiza muri gereza cyangwa bukanamuhana ariko nafashe kumuntu numvise bitutu ari gutuka urumvikana. Rero n'abantu mwe ngenda manutse nareke guhohotera uyu mwana ngo ni buri kantu na buri ngori nimba ari ibiki bivugira ibintu byabaho ngaho abanyarwanda nibo bafite gucuza inguwo bazakurikira rwose aho kugira ngo mushyire abantu hasi mu kazi kabo bari gukora ngwino ukora ibyawe utababangami ariko nimba ari ukubataka mu buryo bumwe ni showbiz babyumva batutse mu buryo bumwe ariko kazi ukabahuza n'uriya muntu w'umwicanyi w'intera hamwe y'urundi rwego kweri nta n'ikintu bapfana ese mbaze kweje bundi twumvise ko tugaruke ntarasoza ariko za Paul yavuze ngo asa na Michael Jackson ari kubikurikiranwa mu nkiko izi saha tuvugana aha yego ari kubikurikiranwa hanyuma kino kigushuco kigifiye gutahanga Kasuku nimba ari guhuza uyu ngo asanuyu ese we kuki mutari kumufasha akavuga ko ari umwana w'umwirinde ngo bamwirinde akavuga ko ari umwana w'intera hamwe ngo bamwirinde sibyo we akanabahuza amafoto reka mbabwire ubu ikintu ngerekanze nkora iki kintu utaragira n'indi uri hejuru y'amategeko hano muri kino gihugu nge narabibabwiye nta muntu ushobora kuza hano ngo ngire gute ariko nta muntu uri hejuru y'amategeko tubyemere cyangwa tubyumve n'ukuri niyo papa w'uyu mwana yabakurikiranyweho ibyaha bya genocide n'urugero nanze ntabwo we yabizira ntanubwo yabizira habe na sawa murakoze cyane ndi manikiye wakoze cyane reka gushimire Djihad cyangwa umuntu uzaza cyamwiteguye ndi muri Kigali ntago mishye imyirondoro yanjye sha ngewe tuzihanganira ngewe tuzihanganira kuko iyo uvuze hano muri iyi mihanda barakurira bakagutondagira ariko nimwerekana papa w'uyu mwana nawazane papa we cyangwa papa we tumuzane Ya nawe wumve oya ntabwo ariko se ubundi ntabwo iwanje ntabwo ari uko bigenda ntabwo ari uko bigenda wiso fasiyo kose kandi we the code ninde wagwa uburenganzira bwo kuzamura abantu ninde waguhaye uburenganzira bwo kuzamura abantu kudashobotse ko nakubujije ninde this is the last warning nguhaye ntonje kugira umuntu uzamura Jesus. Agira umuntu umfasha Fabri umfasha co-host. Umfasha co-host uyu ngundo anashobotse. The code this is the last one nyingu hai. Tuje kugira umuntu uzamura. Bishop. Uvuge ntaguhaye ijambo. Ndaza kuguha ijambo uvuge. Amasaha abiri bitotsi byanyishe ma. Nabyutse saa 9.
Okay, ndabizi babyutse saa 9 ndabizi no muri space ya mbere nakwimye nakwimye intuza Fabri mfashe yingina nakwimye kosta kuko ndabizi gasuku ni mwana imandwa yawe urabizi ndabizi cyuza kuvuga ariko nagira ngo abantu bamanze baruhuke bose kutuvuyanga niba bona banje kuko kugira ngo ndaza kwijambo nyuma so twagiye ntabwo ngiye kwimijambo kuko ntacyo ntinya nani ariko se Godifa wampa bari ukarimuha wari muhaye ndaje ndi muhereka ndeka maze Brianne DJ Brianne ubundi ndenze ndi muhi guma haji ha eh DJ wi oui, mwiriwe mwiriwe umva maze amasaha noneho nageza aho nibito tsibiramfata ndongera ndicura buri wese uje kuvuga je banza yihanganishe buri kantu niwe utumye turaha ngo ngiyewe rero okay ni yihangane nge namwihanganishije kuva nimugoroba kuko yari yaje kukazi kundeba nta nubwo ngiye ibyo bintu byabona rimbizi niwe wabimbwiye ntago mu byukuri narimbizi gusa ngiye icyo nje kuvuga maza masabiri ndi kumva bino bintu ariko reka mbabwire je nagize amahirwe yo kujya muri CND muri kwiga kuri bira bintu ngo by'amateka byabereye mu Rwanda nanasaba yuko nyine n'urubyiruko cyane cyane urubyiruko n'abantu batarajyayo bazajya bafata umwanya wo kujyayo bakagenda bakabigisha bakabereka ni byiza vraiment kuko nange nagiye yo nta kintu na kimwe nzi ariko nahavuye bimwe nyine nsobanukiwe nsanga bimwe nyine numva n'abantu bamwe barabeshya ibindi n'ukuri ariko reka mbabwire ikintu kimwe mwabantu icyaha ni gatozi icyaha ni gatozi vraiment ntago nekereza yuko no mu bintu bigisha no mu bintu bigisha abantu ubu ngubu niba hariho nk'abantu bafunzwe bazira genocide yakorewe abatutsi 94 bababariwe barataha ndetse habaho amanama menshi ubwo ni kuvuga mu midugudu no mu mirenge no mu tugari yo kugira ngo babahuze n'abaturage bakorewe ibyo bintu cyangwa bakoreye ibyo bintu kugira ngo bongere biyunge gara muri ano ariko umagarira mu bikatuma muri ko nyumva turakumva ariko bari kuguhamagara bigapfa Brianne bari kumuvugiramo Godifa arangarumuka niha ari bugaruke nyine oya ntabwo bafiye buri wese fatira po doda ngwa dodde kiramo bya bikode Brianne kiramo bya bikode babe guhaya amahoro ngo doda no Djihad bari umunsi ntuseke kuko ntagisekeje kirimo mureke iyi kosho de la forêt tuyishyire ku murongo none se kuri mbabarira ariko wambabare Godifage nta jambo yamanutse ugahereza bishop bishop ufata ijambo dore umaze amasaha 3 hanze kuryama hino bishop ufata umwanya murakoze cyane ku mijambo kandi abashimiye nge nitwa bishop Jean Claude Abineza mba muri Arizona mamaze imyaka 12 Kasuku n'umuntu cyangwa se n'umuvandimwe wabaye muri komunote y'abanyarwanda kuko nayo bayoboye komunote y'abanyarwanda imyaka 2015 kugera kuri 2017 Kasuku namubonye nk'umunyarwanda avuga ikinyarwanda aranyegera arambwira ati nange ndi umunyarwanda nange ndamwiyegereza kandi kuva icyo gihe mumenya kugeza ni umunsi wa none uko namusanze ntago ari kware kagira inkuru icyo rero muzi rwose kubarusha mwese muri hano wamusa aho ngaho muvandimwe wamusanze ameza tubameza ati yarahindutse ibindi ndaza kubijyamo nyuma icyo nshaka kubabwira ni iki twese turi muri gahunda yo kubaka igihugu wadufade ibyo ukora turagushimira na Djihad nawe ibyo ukora turabishimira ntabwo ubujyarya mbukunda ndi kuva naturi muretse se ntabwo turi mu buryarya wimvugiramo kukumpaye ijambo sibyo kandi ntabwo nakoze disikuru yanditse nta nubwo ndi mfite ikirahure cy'inzoga ndakubwira ibyo biri ku mutima wanjye okay. Icyo nashatse kukubwira ubuvugizi ushobora gukorera abanyarwanda
ufite akamaro ariko iyo urengereye wa mwana wari ugiye guhana aho kugira ngo mukubite inkoni mukamukubita ijano kamuvuna kuboko havaho kumuhana none tugasigara tujya no mu bitaro kumuvuza gasuko ni ugize umwana buretse wimvugiramo muvandimwe wigeze gufata igihu bwawe nange rwose nuza barebe kuri profile yawe ifoto yange iri kuri profile yawe ariko sinabifashe personal icyo gihe narakwihoreye kuko ahari ntabwo wari wakamenya uwo ndiwe gasuka ibyo yakora byose bifite aho bicishwa n'ibirego bye bifite aho bicishwa n'ubucamanza bwe bumurega burahari wamuregera mu Rwanda cyangwa se wamuregera muri Amerika ariko ushatse gukora iyi kampanye ini anti kampanye ni anti personal ni ukuvuga ngo nubwo nkushaka hanyuma wewe iyo yakoze ni iyihe buretse gato ya bishop wewe iyo yakoze ni iyihe ariko uko muri gukata ubu ko dufata yakoze ubusa ntabwo mvuze ko godfather yakoze ubusa namushimiye kandi none kuri kuvuga ko ari kampanye oya buretse se twumvikane Djihad turi mu kibuga twese uri kuri gatanu ngende kuri karindwi undari kuri kabiri undari kuri kane undari kuri zero abandi bari kuri bench turi mu kibuga kimwe cyo guhashya umwanzi no kwiga iyi ngiyi iyi myitwarire indangagaciro nidushaka gukubitana imipira mu maso wa mwanzi uri muri twebwe ahangaha aratanga raporo avuga ko Djihad yarwanye na Godfather ngo yarwanye na bishop yatutse kukanye na gasuku turi mu rugendo rwo guhangana n'umwanzi turi mu rugendo rwo kureba ikosa nimba nkozi ikosa ndasubira kuri bench bagende bampane banyumvisha ikikosa nakoze wenda nzagaruke mu kibuga umwaka utaha ibyo mwavuze kuri gasuku byose twabyumvishije buretse se twumvikane Godfather kandi adahanwa subuye umugabo none se Godfather ko ari kugushyiramo amagambo ninde wavuze ko gasuku ari umwanzi listen to me carefully ntago nshaka ko munshaka kumpa imirongo miremere mu byo mbabwira Brianne yavuga ibyo Godfather akora turabizi ashobora kuri aba kuba ari kuri front line ariko iyo uri kuri front line wigeze gushushanya imbunda ukayifata ukarusaba ari inyuma yawe iwurwedi urimo arasa abantu bawe uwo mwana w'umuhungu ikirego cye yavuze yakivuze mwumvishe ko yavuzemo n'umunyamakuru wo muri Arabiye iyo utangiye kumenshoninga amazina y'abantu ntabwo ibirego n'amakosa biregerwa muri social media nimba ari ikirera RIB mu kijyane muri RIB nimba ari ikirera bucamanza mu kijyane mu bucamanza nimurengera mu magambo menshi abamo ibinyoma buri muntu wese arazira ibyo yavugiye hano hantu icyo nabwiraga n'iki urakoze cyane turagushimiye ariko urakoze urakoze ku gitekerezo cyawe ntabwo yamanutse kare DJ Brianne urakoze ariko n'ubundi amaze amasaha atatu nari namwimye ijambo kuko ndabizi tuzamuke ndije hari ikibazo hagati aho ngize ngewe nifite ibibazo ngiye ngomba kubaza ibintu ntazi mba ngomba kubaza ngasobanukirwa ntabwo ngo turi kuri front line buretse gatoya nimba buri kintu cyose cyabaye ntabwo muzamukavuga hano kuri social media ndetse bimwe na bimwe RIB ntigicamo ikabigira igahita itangira kubigenza ibikuye ahangaha ngo biradukora naribi ngewe rero ndumva icyo ngiye kubibwira rekana nabibyivugire nge nigendere ibyo muri mugire n'ubundi mukomeze mubabwire nge icyo nashaka kubamenyesha cyo nuko nagira ngo mbabwire ndi kuvuga kuri buri kano na buri nguni bano bana ni abana ngiye basanzwe baza ku kazi ahantu nakoreye nijoro yaje ku kazi arambwira ati buriya wabonye ibintu Kasuku yankoreye ndambwani rero ntabwo ngewe njya nkunda kureba cyane ibintu byo kuri social media kuko iyo kenshi kuko nifite stress zanjye ndambwani ntabwo meze neza iyo ntameze neza ibintu byo kuri social media bintesha umutwe vrema arambwira ati uyu muntu uramuze anyereka ifoto y'uriya mugabo ndamubwira nti iwe simbizi simbo nanditsemo ngo ibintu bya FDL sinjya mfa gushona ntabwo napfa kubimenya ati yanditse ko ari papa wanjye mu by'ukuri reka mbabwize ukuri reka basi tuvuge ko nubwo yaba ari papa we sibyo nibyo bahora batwigisha umunsi ku wundi yuko tugomba kwiga ntago icyaha umubyeyi wanjye yakoze aricyo uyu munsi ngomba kubaho nabi kubera ko yabikoze kubera imyumvire ye mibi nanjye uyu munsi ndahangana narigishijwe niyo mpamvu bavuga ngo baze barebe wa mugani wa Djihad banumve banige basobanukirwe
sibyo abantu benshi ahanga bafite ahahise habi bafite ahahise habi harimo n'abatarabigize mu ruhare harimo n'ababigize mu ruhare ariko abo bose niyo mpamvu societe itwigisha ukuntu tugomba kubana nabo sibyo ndatangaye cyane ndumiwe ibintu hano bivugirwa kuri social media nyenda bizi neza yuko byanga byakunda hano habarimo abayobozi iyo babonye kuko reka mbabwire tuhora kuri no mihanda duhora kuri no mihanda kuburyo hari byo wenda dushobora kubona nijoro bo batabona cyangwa se tuba twarapfukiranije tuba twaragiye dutsimba nyuma aho biturikiye bigaturika ariko bakabikurikirana sibyo rero niyo mpamvu space igomba kubaho kugira ngo none se uyu mwana aragira ati ngiyewe fite ubwoba bambwiye ko Kasuku nta umurega urumva ari nta bivugiye aha atubona murega he ariko mwebwe muri mwebwe mu bantu 1,000,000 muri aha ngaha muzi uburenganzira bwe ngereka mbabwiza ukuri Kasuku na gutukana umuntu wese yazana gatukana kuko ari nigiye nanjye ubwanye nzano kuri social media mfite umujinya nkavuga n'ibigambo nari nkwiye kuvuga ariko mwabantu mwe nta muntu n'uyu numwe utagira umurongo ntarengwa na Djihad biranungwe Djihad umbabarize ugaruka unsobanurire kuvuga ngo ntacyo bamukoraho hanyuma se uyu mwana we ntiyabyivugiye ahangaha nyine nibyo nanjye nshaka kwibaza byanga byakunda hano hari abayobozi dukeneye kumenya ese umuntu utagira ikintu akorwaho n'umuntu usute n'umuntu ukora ibiki n'umuntu ukorwa hiki uri kumva ikindi kandi na mani nge sinibaza yuko iyo leta ituma abantu ngira ngo banagira n'inama bakorana bakatanga na discipline umuntu agomba kugenderaho nibyo koko pe kuba yatuka ibigarasha rwose umva it's up to him n'uburenganzira bwe ariko se umuntu wese bafitanye ikibazo agomba guhita hindukana w'ikigarasha cyangwa umwana w'ikigarasha voilà sura bako kan ingine ngende kuvuga we niba gutuka ibigarasha nibyo pe kuko nange murabyibuka ko mukanyiko yigeze kunyiha umunsi umwe ambwira ngo ndacyari umwana ngo ubwo bugambo bwanjye ngo umunsi nzagera mu bubiri ngo nibwo nzamenya ibyo mvuga ko mvuga nange naraje ndamushikura naraje ndamushikura nambwa wa mugore we ubwo bugambo uvuga ubuvugiriyo ngiyewe ndahandatekanye na isanshake murabyibuka yigeze kunuka kabisa no kuvuga ngo kumutu mani kuba yabatuka n'uburenganzira bwe kuko hano kuri social media umuraraza akiyopoza uko abishaka akavuga ibyo ashaka ariko ndibaza umuntu wese mugiranye beef umuntu utishimiye umuntu mugiranye akabazo wese agomba guhinduka ikigarasha cyangwa akaba umwana w'ikigarasha ako kandi ibi bintu bitera abantu ibikomere mwabantu mwe ngiyewe ntanubwo narinzi Djihad urabyivuga ko nijoro nakorereje foto nkakubaza ngo Kasuku ni umukongomani yitwa ngo kambare niba ari tweet mbuyi ni agenda ni kambare bironja ukumva nabibashije Djihad urabyivuga ko nabikubajije ukambwira ati yego ngera ari ariko kweri umwana afite papa we na mama we tujye tuvugira kuri usibye ko hari ibintu dukora ugasanga turi kwikururira ariko turi no gukururira abandi bantu niba koko uyu mwana afite ababyeyi abantu bakaba bazi uyu mwana bazi n'ababyeyi be urambwira ko batagiye gutangira kwishyiramo ababyeyi bagira ngo uwo mugabo koko niwe nterahamwe no muri karitsiye bakamuharasinga ugasanga abantu nta mahoro bafite erega abanyarwanda bumva ibyo tubabwiye niba Mutesi Jori Jean Paul yarafuzwe kubera ko yagereranije umuntu na runaka yes reka mbabwire namu uru Rwanda rufite amategeko rugendera natwe twese ibyo byose tuza kuvuga dufite umurongo tutagomba kurengaho dufite ibyo tuvuga n'ibyo tutavuga iyo twarengereye libira duhamagara mwabantu mutagira ngo birangirira iyo twaje hano tukavuga ubugambo ngiyewe ribimaje kumamagaza nk'inshuro zirenga nk'eshanu njya gusobanura ibyo navuze kwakunda abantu bakatinga ka video niyumvikanisha n'ibyo wavuze byose agafata ama video akagapostinga ribi kaguhamagara ati ngwino usobanure nkabwani ni mu playing video yose mwumve kugira ngo mvuge iryo jambo nyine navuze ibiki bigendanye n'iki uri kumva ni ukuvuga ngo hano ribi biri maso iyo ukoze akantu katemewe vraiment njyewe ndabyibuka mani no brain ni umwana wibera mu bintu by'imiziki kemenika n'umuntu uba wisohokeye si ubuza akavuga kuri Twitter nta bintu abo bantu babiri no brand akemenike hari ibintu bya politike mwari mwabana bagiye vuga ngo bari kuri no ruhande hari ikigara cy'abari baza ngo bapostinga cyangwa se bavuga ngo bari kuri uru ruhande
nabana bihiringa umunsi kuwundi iyo uje ukabangisha abantu mu byukuri hari abantu bakomeretse hano we mwabantu hari abantu hano bakomeretse bakorewe ibintu ku buryo bumvise ngo uyu muntu ni akorana n'aba bantu bwoba burabataha ku buryo nyine nibindi byose byahagarara ku nta mutima mana umutima wabo wa nuri ntago bariyakira ntago barabyakira niyo rero ufashe nk'uyu mwana no Brenda cyangwa ugafata kamerika abantu bahora bapostinga ibintu babwira abanyarwanda ibintu nibi ukabibwira abanyarwanda gutyo tayari zazajya gusaba serivisi avuga ati uyu muntu ninkorana nawe ejo bazabimbaza bavuga yuko nanjye ntabwo amafaranga cyangwa se nyabona mu rwego rw'uko nawe ayabonamo guys gutukana uzazo tukumuntu ko umuntu nubundi ubwo mamufite ibyo mwahuriyemo ariko nk'aba bana nk'uyu mwana buri nguni na buri kantu n'abana bakizamuka ibintu bavuga ni ibintu nyine byaha muri societe ni ibintu byaha ngaha sibyo mu byukuri nyine kufata ifoto nawe nyine wabasubiza reka Kasuku n'umuntu uzi gutukana cyane ku buryo ashaka kubasubiza yabasubiza n'ubundi ntabasanzwe abasubiza nawe arabafata akabasubiza akaba ewana agaho ndagi mitwa gatereka hasi twese tugaseka tukavuga ati aha umwe yahaye tuba turi gufana ariko bro iyo bigeze mu bintu by'amacakubiri muzi ahana ibi bintu byagejeje abantu ni ikindi kibazo iyi ni space ya mbere maze umwaka urenga uri kumva ikindi kibazo kandi noneho ukaza kuvuga ibyo bintu ukaza kuvuga ibyo bintu nawe ubizi neza yuko hari ibyawe biri inyuma wenda wahisha abantu cyangwa se ikintu ngishaka gutandukanya n'urubyiruko rubimenye ntirukazagere uzarupfukiranwe ngo umuntu ngakorera leta ariko ubundi umuntu ukorera leta muri ubwo buryo arabivugara cyangwa ahora ari numwe ya leta agaceca akavuga ati ngiye ngomba kuzajya mbikora mu ibanga kirabeshya gushaka gushinirwa agihaye akazi kirabeshya ariko se ndakubwiye byo kuza mukavuga ngo nago ngo hari umuntu ugomba guhanwa n'utagomba guhanwa oya niba none se Jean Paul ntago ari umunyarwanda ariko se buri hehe cyangwa nagenda atanga ikirego ntageze hano mu Rwanda ntago nyiragara kirya kintu ko ibyo gikora kimaze iminsi kibikora kwahora mu Rwanda kwa bamugani bataramufunga ko bataramuhamagara ngo babimubaze urakoze Godfather wibaze wewe Djihad nawe Godfather nge mbibasubiriyemo yuko izi space dukora haba hari inzego z'ubuyobozi ibyo ndabibabwiye kandi mubimenye n'iyi space iri habantu barenga 1,000,000 ndabizi neza yuko bariho ababifite mucingano niba hari n'abamuhaye akazi koko ari ibyanyabyo bagomba kongera bakavugana bakaganira bakambwira ati ibi bintu ariko si nge nago nzagirana n'umuntu bifu ngahita mbona mwe ese kuki iyo shusho wakumva ko ugomba kuyibonamo umuntu iryo tera bwo bamushyiraho abantu ngo niba tugirana ibibazo ngo ndakuvuga ibi ngibi ngo umuntu ngo ni ikigarashi umuntu ntazi nkanjye ibyabaye 94 simbizi ariko ndabyigana barabinyigishije barambwira ngenda muri senda banyereka amafoto guhera kuri rimwe kugeza kuri ryanyuma genocide ba uko byagenze umupanga uko byagenze barabikwereka ni ibintu bishushanyije neza bashishikariza n'urubyiruko kuzajya rwifata rukajya kwiga amateka bugacyo ukavuga ngo runaka ngo isoni uyu nguyu kubera ko twagiranye ikibazo bana aba bana ntago ari abantu banini cyane mwa kino gihugu ntago abantu baba ntagaraba influencer bari baba big uri kumva nabana n'ubundi urabatuka nabo bakagutukana ukabatuka ariko naga umwana ufite se na nyina ukajya kuvuga ngo uyu mwana se n'umwicanyi cyangwa se yarishe mu byukuri icyo ni icyasha ku buryo n'ahantu yajya ubu tuvugana ashobora no kujyana ntibamufungurire bakavuga ati ejo utazaduteza ibibazo njyewe rero ntabwo ndi kubivugira ngo abantu batukanye cyangwa se ngo tanye biki mujye mureba kuri uwo muntu muri gutuka ariko murebe n'icyo mu mutuka murebe n'umuryango we kintu bishobora kubagira ingaruka
nababwiye yuko nabari muri gereza abakoze genocide babahaye imbabazi, president yabahaye imbabazi, bajya mu miryango yabo bahemukiye babasaba imbabazi, ubu barabanye barahahirana, basangira amata, barasurana, bafatanya kujya mu kiriyo, bafatanya kujya mu birori, niko babigishije kugira ngo bongere bari mu rukundo muki mu bantu. Ariko niba uyu munota watuka ikiga Scovi narabibonye vrema sibyo. Scovia ni umubyeyi afite umugabo afite abana, iyo wifashe ukaza kuri social media ukavuga ngo akorana, ese ubu nk'iyo wifashe ukavuga umuntu ngakorana n'ibigarashi, uzi n'uko n'ibigarashi ibintu bikora mu iki gihugu, uba wumva ko uwo muntu umuhaye yahe mahoro vrema ngaba yaje kumuzina da no uyuvuga ubusa araza atitiba n'amenyo Brianne yavuze nge ntushano ka wa mugabo sinkuzi niba uri pastor niba uri doctor niba uri igiki ubwo handi ntungweho ngewe ngo bavuze ngo niki batagomba kuvuga bangaha se baba baza batutuba batitira nakoni wabaho kugira ngo ahubwo ufate telefone yawe uhamagare mugenzi wawe umubwire ati ibi biru wakoze si byiza nawe wakabije warengereye umugire inama mwibanga uri kumva uri kuzuka vuga ngo kwari kujya kuri RIB kandi tukubwira yuko zo nazo ziba zidaha erega buri muntu wese yemere kuvuga umwana arababaye araza akavuga karahabwa ati ngiye uwo mugabo simuzi ibyabo bantu simbizi atusibye yuko ntinabimenya ruko mbonye abantu bari kubinyoherereza cyane bambwira ati cyakoza murasa ati cyakoze iki kigabo ni papa wawe murasa kabisa ati mwarabamaze kweri imana yo magambo araryana vrema araryana erega ibyo uvuga iyo umuntu sicyo kibazo ahubwo ibyo abandi bantu bamubonamo kuri kwimara nicyo kibazo naho ubundi gutukana uzabatuke ubahe banyina ubahe banyirakuru nabande ibyo ni ibyawe ibyo ni ibyawe ariko nabyo sinibaza yuko rwose niba utuka ibigarasha fine bituke kuko wenda ugufite impamvu zabyo zo kubituka ariko wigirana n'umuntu ikibazo ngo umubone mu ishusho y'ibigarasha ariko mani mujye munasobanukirwa umenye ati si uwo muntu w'ikigarasha umuntu urwanya igihugu vrema ukabyitirira umwana uri gushaka maramuko uri gushaka iwabo babwira ati twoherereza aka kantu ko kurya mwana wanjye dore uri ikigari wowe wenda warafatishije tukubona kuri televiziyo tukubona hehe muri bino biganiro ukora n'ibyo bishyura ariko umubyeyi arakubona akavuga ati mwana wanjye nakubonye kuri televiziyo ati rwose nyoherereza nyoherereza sibyo ubusa ubu ngubu ninde wakongera kumwakira ninde usibye ko wenda abanyarwanda bubasobanutse bafite ubwenge ninde wakongera gufata umuntu ngo amwakire mwamwambitse icyasha kingana gutyo njyewe rwose muzantuke ibyo mushaka ariko mujye buri wese agira limite uri kumva itegeko rirushibuye kuremera namu ndibaza yuko ribikorera mu iki gihugu cyacu ariko no hanze y'igihugu bafite ukuntu babyaranje bakahakorera bafite n'ukuntu bahereza umuntu warning ntabwo umuntu agomba kwitwa impamvu mubona abantu barimo baravuga ngo ntabwo umuntu agomba kumana cyangwa se ngo ntabwo ngo uyunga agomba gukorwaho nuko umuntu nyine aza akabatera ubwo bakababwira ngo ngiye nkorana na leta umuntu ukorana na leta se atutira abaturage bayo n'uwahehe guys iyo ukorana na leta leta ni njye leta ni wowe leta ni Djihad leta ni Fabrice leta ni Kaminike leta ni n'umuntu wese uri aha ngaha wowe uri hano uri leta rero gukorana na leta ni ukuvuga ngo gukorana n'abaturage umenya n'ukuntu ukorana nabo n'ukuntu ugendana nabo n'ukuntu biyumvamo kugira ngo umuyobozi atorwe neza twongere tumutore nuko abafite urukundo yeretse abantu ubungubu umuntu aje akirirwa umudugudu aje akirirwa kubita abaturage cyangwa bahohotera yongeye kwiyamamaza mwamutora ariko umuntu mumutora kubera yuko muzi ko yabahaye amahoro aba ni ukuvuga ngo amahoro urukundo nibyo acukura mu mitima yanyu gushyiramo guys ntabwo rero nibaza ko umuntu aza abwira uhuru muri rumwe ngo gaswerenye ngo gashino kanyo ko ngo nurangiza ngo uvuge ngo juzi yamamaza abagutore ewe ibyo gutukana ni uburenganzira bwa muntu ariko mwibishyiramo leta mvuge ngo ngiye ngo nkorana na leta ngo yenise harya ngo nibiki ngo byamuhaye akazi ngo ni wati ni anisi witwizi ni bikindi sinzi binabonye mu postinga ngo bitanga akazi ntumbaze sibyo ariko ndabizi ko nta muntu n'umwe wakishimira gutanga akazi kuri uwo muntu ubyuka mu gitondo na none se umwana nibaje akavuga ngo afite papa we mugenzure vrema afite papa we na mama we ejo bundi yaregeye kubasura yaranabipostinze kuko njyewe ndamufollowinga kubera ibyo bintu byabo bakora bya komedi nkunda kubireba bikanyiruhurira mu mutwe yari yagiye gusura mama we na papa we mu cyaro n'ukuri kw'imana sibyo none si ubwo nk'ubwo abaturanyi babibona bakavuga ati kumbi niba atari na papa we ubwo ni mwene wabo bo mwibaza ko bagomba kubaho gute koko
ibintu byo muri social media kuri no mihanda rwose pe no mu bindi bihugu bibaho gasanga runaka yatuse runaka na runaka yamusubije ariko nago bajya bajya muri ibyo bintu ngo kwica mani kwica ni ikindi kintu sibyo umuntu ajya agira umurongo agendera ikindi kandi abantu burubyiruko bara ndabinginze nutaza amateka mana abantu bafite ikintu baza bakadushuka nge narajya kuri CND kujya kureba bira ibintu by'amateka na ibiganiro byose byo kuri YouTube ndabyumva bimwe na bimwe nkumva nyine babeshya ngo ibi nibi ngo byagenze uko amateka bakayafata bakayacurika bakayacurukura uri kumva ariko iyo ugiye bakakwigisha kandi kujya kwiga no uburenganzira bwa buri munyarwanda yemerewe kugenda kwiga bakamwigisha amateka y'igihugu watuyemo ahubwo biranababaje kububa mu gihugu utazi n'amateka yacyo kuba wumva ngo genocide yarabaye ariko ntuzi wa Rwanda ahubwo wo kajya muri bya bindi bakubwiye ngo uyu muntu ni ikigarasha ubu na buri kanuna akore screenshot y'abantu bamwandikiye ngo cyo koza ngo nago twari tuzi uko ngaruko nguko ngo iwanyu mumeze ngashanga ko kope man iyo ni harassment ibyo no guharasinga umuntu kumubuza amahoro nawubwa uzi ko hari abantu bakuvugaho ibintu bibi ukageraho nawe ukireba muri mirwaro ukavuga ati ubanza ariko aribyo ahari wenda ruko ntari imbizi nawubgawe ukumva wiyanze witekereje ukundi kuntu mani niba leta yacu nkuko natwe igiduhamagara bakajya kudusubiramo ngo twavuze runaka tugasobanura bagasanga wenda nta cyakirimo bakatubwira ati rero mujye mushyiramo inyoroshyo mubigenze guriya cyangwa muvuge gutyo kugira mubashe kubana neza mu mahoro kuri social media na muntu n'umuri hejuru y'amategeko turi mu gihugu twese twarasobanukiwe na muntu winjije ugihari n'uwinjije akakanya ari mariga ukuntu yakikura muri ubwo bujije rero nago nibaza ukuntu umuntu agomba kuza gukomplaininga ngo bavuze bagomba kuvuga yes bagomba kuvuga umuntu agatanga igitekerezo cy'uko abyumva ahubwo none ibyo bitekerezo byacu none se kubera iki haba hamanama niba batagakwiye kuvuga kubintu kubera iki haba hinama kugira ngo abantu bafunge bakoze genocide kuki habayeho gacaca kuki bataje ngo bavuge ngo ngoke ngo uyungore kamite ngenda kumurega habayeho gacaca batanga ubuhamya n'utaruzwi aramenyekana uri kumva barabafata barabafunga niyo mpamvu n'ingi space sinzi ukuntu muyifata ni nk'inama kuko ikintu gihuza abantu 1,000,000 guys kirarenze kabisa uri kumva mwese mukaba muri hano muteza amatwi ndahamya neza ko bamwe muri mu kazi mwashyizemo ekuteri mu matwi ndahamya neza ko abandi babaye begiye ku ruhande kugira ngo bajye kuri space ubu n'umuntu ari kumuvugiramo akabwira ati kicika ntacikwa sibyo ndabizi neza ko hano mu bantu 1,000,000 buri wese ahavana isomo akavuga ati hari ibyo kuvuga hari n'ibyo kutavugwa sibyo ntago ntago ibyo tubona byose ari byo tuvuga hari abantu bahemukira abandi ku buryo nyine ubona ibyo bintu bikurenze ugaceceka ukavuga ati imana yonyine nizaje gucura urubanza na muntu rero byo kuvuga ngo ntago uyu muntu bagomba kumuvuga cyangwa se ngo uyu bagomba kumuvuga as long as icyo kintu cyabaye rubanda bakakibona rubanda bakakimenya kikajya ku ka rubanda iyo mupostinze mupostinga ku mbuga z'abanyoko se mupostinga mupostingira mu madusha yanyu mupostinga ku mbuga nkoranyambaga mupostinga ku mbuga nkoranyambaga niho mupostinga iyabaye wa mupostingaga ukamupostinga ugahayidiga ukaba ariho ubyirebera umutima wawe ukabyirebera ukabyiyumvisha ukabyisomera ibyo birumvikana ariko iyo ushyize ibintu ku karubanda buri munyarwanda wese yemerewe kubishyiraho comment nabonye kare yapostinze buretse nabonye kare yapostinze yashyizeho ifoto ngo ni ya Godfather ngo umuntu umuziho ikintu wese ngo ashyiraho na nimero ya WhatsApp ngo ajye anyemereza ubutumwa abereka n'ukuntu arajya postinga akantu hejuru reka mbabwire urwango ntabwo n'ubundi ruzigera rucika ku isi kuko n'ubundi twajugunywe mu isi tujugunywamo umubi iyi ni satani iba yaduruvanganije ibintu kugira ngo itwereke yuko nyine ibintu byacitse byayobye ariko haracyari imbaraga z'Imana haracyari kugira ngo umuntu yicare yige yicare yitekerezeho guys na muntu wo kutavugwa umuntu wese arazana mukamuvuga ibyo rero byo kuvuga ngo umuntu aza umuntu tugirane beef unyita ikigarasha unyita umuntu urwanya leta unyita umuntu iwacu ngo bishe kubera ko twagiranye beef yuko nanjye wanutse nka gusubiza ndagaruka mbere yo kugaruka ndashaka kukubaza iyo ubonye ibintu nk'ibi ngibi ndeka nkubwira ikintu kimwe ndashaka kubaza ikintu n'umuntu ukora uba muri ibi bintu uba muri media
aho iyi koshodera fore iza ikigira kasa muto utekereza ko ari iyihe mpamvu iki kintu gishobora gukora ibyo gikora n'urugomo gikora akagenda kidegembya. Uyu mugabo umuvugira yavuze ijambo ati uko twahuye hagarika kimizu ngo yarahindutse buretse ubwo ntago nzi niba yarahindutse neza cyangwa naba ariko avuze ko yahindutse hagataho hari uguhinduka neza cyangwa uhinduka nabi niba bitari ibi bikera ubu byabaye bibubu niba byari byiza cyera ubu byabaye byiza ubu ngubu simbiza ubwo icyo yashatse kuvuga ariko mwabantu mwereka mbabwire njyewe Brianne simvuga sinza nkavuga ibyo nshaka nkatereragura hejuru ariko buriya hari ibintu hari nyine hari umurongo nanjye ntashobora kurenga hari umurongo ntarengaho sibyo niba bwa mbere byatangiye reka mbabwire impamvu ibi bintu muvuga ngo ndabingo kukinga ibi bintu ngo biba mukabona ngo bi ngo nta kintu nyine bitanga ngo bigakomeza bikaba reka ngusubize Godfa niba bwa mbere yaratangiye atukana agatuka ibigarasha twarabyumvaga twese ndetse bamwe tukabwendukana bonani nabyiza ngo gateye jyubankomera kabisa jyubankomera uri kumva kuko nabo baba baje bakavuga ibintu bibi ku gihugu kandi twebwe turi mu gihugu tuza amahoro dufite tuza umutekano dufite umuntu akajya kuvuga aranga abaturage barababaye ngo abaturage barakubitwa ngo abaturage ngo batotezwe ibi kandi noneho nge muturage mbiza uburyo tubayemo n'abandi baturage bagenzi banje abo ba Djihad n'abandi bose tuza uko tubayeho tubibona niyo mpamvu natwe duhaguruka umuntu akavuga ati hoya mwibeshya uwo muntu agatangira atukana tukamufata muri yo sasa yuka tukana niwe mpamvu nabwiye ngo gutukana aratuka ibyo ni ibintu bisanzwe ni ibintu ntabwo yatuka umuntu mumve ngo ni ibintu bitunguranye kubabyeyi cyangwa se kubiki ibyo ni ibintu bisanzwe tumenyereye noneho rero urumva icyo gihe ntabwo bari kumuhana kuko ibyo yakoraga na buri munyarwanda yabonaga ko ari byo wenda we nuko ashyiramo ibitutsi biremereye ariko tukabona nibyo ahubwo kuba noneho umuntu bagirana ikibazo ibyo bintu bikaba ntago uyu mwanya ngiyewe nabibaza Kasuku nabibaza inzego zibishinzwe ziri hano kuri space thank you reka ngende nabibaza inzego zibishinzwe hano kuri space ese niba umuntu aje hano akavuga ngo runaka ni intera hamwe ya akorana ni intera hamwe zimuha amafaranga bugacya akavuga ngo izi ni intera hamwe niba Scovia uyu muntu tayabasha guhamagara umuyobozi mu kiganiro cye bakavugana niba Scovia yabasha gutera intambwe akajya kuri umuvugizi wa guverinoma uretse bagakorana ikiganiro sibyo ejo ukabyukira kuri uwo mugore ukavuga ukuntu ari intera ngakorana n'ibigarasha ibigarasha bimuha amafaranga ibyo bakabireba bakabyihorera ejo akaza kaminike akorana n'ibigarasha w'amafaranga warayariye turabizi ibyawe birazwi ariko ibyo byo bizwi ntabishyire gukarubana ngo kuko tumenye ko kaminike arya ayo mafaranga y'ibigarasha ngo tubibone ibyo bikaza bikarengana runaka akorana n'ibigarasha ubu ngubu ugafata umwana wo muri uretse gato akagenda agafata umuntu nka Janvier Popote umwana twareranwe Janvier Popote umuhungu wo kwa Munyamagana uri nokuvanga mini ubumwe iri gukoresha umuntu w'ikigarasha urya amafaranga yo muri yabopoza yafashe Janvier Popote amugira ikigarasha izuba riva hano ntibyabaye mureba afata Nobrena uwo ni intera hamwe afata Scovia uwo ngiyewe yaraje hano avuga aragenda reka nkubwire ko aragenda afata mama aragenda iki kintu nge kuyanima mani kuyanima ngamba muri kubinyura hejuru gasuku akorera abapoza kurusha ukuntu akaza kambara umwambure wo kuvugira iki ni ikipinga kibahubwa ricyo iki kintu nakiyanganiye kuva kera nimuza kureba kanze nsubize iyi message ndashaka muyirebe reka nyisubize uko nashyizeho nimwayisoma reka uyu muntu uvuga ngo avugira ngo akunda igihugu ariko yaba igihugu cyakunwaga nkaba iki kintu yo kiza kuba ngera vuga tugira n'Imana tugira Imana kuba iki kintu kitara hagurutse cyangwa kibare gikuri igihe iki gitari kujya kuri inyama z'abantu iki kintu yo nkirebye iki kintu umuntu akiri demonstre cyose cyo kitarya n'abantu urunguru ntabwo ntekereza ko nabasigaye bari gusigara iki nicyo cyari kumara abantu ntabwo narazinutswe ngewe kiza kikaba bivuga navuga nta kibazo ariko urafata abantu umuntu kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa nyuma umuntu yigira akasa mutwe murebe iyi foto kanyishireho iki kintu kuri live ya semuhungu rwarivugiye ngo
nakoranaga n'ibigarasha ariko nabivuyemo. Oya. Mwemuretse. Mwemuretse mbereke. Yarabyivugiye. Reba aho ngo kuri dashboard ye foto nshizeho. Aha ngaha hari tarike 3 z'ukwezi kwa 9. Mureba aho hejuru. Umwaka ushize sejo muri yaratangiye gukunda igihugu kurusha abandi. Singiki. Aha ngaha rwaragiye rufata. Musome iyo message. Hagira uyinsomera. Yinsomere jiha. Somera iyo message hejuru ndagusabye. Yagiye. Niba urwanya ibipinga birwanya leta ko mbona uri kubyamamariza uzabaza amateka y'uwo muhungu na famiye yiwe uwo muhungu wabo baba Shebrook bafite restaurant ni interahamwe za hatari ni bamwe nakubwiye rero hano ni last year September yari ari kwamamariza uyu nguyu kugeza n'aya masaha aracyari kubamamariza nizo video ziri ku rukuta rwa Gasuku. Abo bantu yamagana kanabamamariza iki kintu nticyahindutse uru runtu rubikora kubera uramufukawe ndaye abagira ngo akubone ibyo asuka kandangiza kano kantu ndabizi ugiye kugenda rero kuva reka nkubwire gufata uyu mwana buri nguni reka mbabarire abantu no Brianne ni ikigarasha ngo ndifata ni ikigarasha Scovia ni ikigarasha Popote Janvier ni ikigarasha wa mugabo wundi ninde wa undi kazimo barebere bamwitandira Jean Paul ni ikigarasha harundi nibagiwe ni benshi nabazi bagera mu 8 uyu muntu ufata abantu agasunikira abantu baha amatayiti yo kuba ibigarasha urukunyumva reka nkubwire reka ndabizi ko kiri kunyumva ariho byanga byakondari arahari ariko reka nkubwire ngo nunike kuko ntabwo mfite umwanya wo kwihanganira aya marisi reka nkubwire ngo bitewe nuko nkwitegereje n'inkomoko yawe wabuze ko ushaka kujya gusura mama genda umureba aho bene wanyu bamutwikiye muri shitingi ugende ufate amagufwa yo uyarongore wabusawe urimo kunyumva ibintu byo kuzaza muza mugakora umwana nk'uyu ngumwarangiza mukaza kunaku muratwica mukatwikira imiryango warangiza ukaza no kudusonga reka nkubwire byakozwe na bakuru bawe na baso wanyu bavuye hari ukomoka mu isake barambuka baraza badutwikira mu mashitingi baratumara twabaye incike ibyo bintu byawe byo kuzuzonga abantu nababwiye murebe izo message ziraho hejuru azonga abantu avuga ngo murebe za mpunzi z'imasisi wa masewe ni impunzi z'imasisi kuko abavandimwe bawe abacimitwe bakayirya bakadutorongeza kambari wironja urimo kunyumva neza babaye abo ngabo bavuga ngo dore za mpunzi abo ngabo uzonga urabizi ko babaye impunzi kubera imiryango yanyu ibakorera ibyo yabakoreye nujivuga ngo za mpunzi zo muri Amerika za nyamasisi z'abanyamurenge ujye wibuka ko bakuru bawe na baswa wanyu aribo batumye abo bantu bagera hariya bari